Umunsi umwe inyamaswa zo mu ishyamba zari ziteranye ziri kota akazuba, nuko urukwavu ruterura amagambo ruravuga ruti: "Akanyamasyo ntikazi kugenda, ni akanebwe, ntabwo kazi kwihuta", mbese rugaha inkwenene. Izindi nyamaswa na zo zigaha inkwenene. Akanyamasyo mu ijwi rituje kabwira izindi nyamaswa n'urukwavu kati: "Niba koko uzi kwiruka, niba koko uri umuhanga mu kwiruka, tegura amarushanwa njye nawe tuzasiganwe." Inyamaswa zose ziraseka n'urukwavu ruraseka, ariko akanyamasyo gakomera ku ijambo kari kamaze kuvuga. Zipanga umunsi w'amarushanwa, umunsi uragera zose zizinduka zabukereye gukurikirana iryo rushanwa. Ikiyoni nicyo cyari kiyoboye iryo rushanwa kiri bukurikirane uko riri bugende. Barasifura zose zirahaguruka. Urukwavu ruhagurukana imbaraga nyinshi ruriruka cyane mu bushobozi bwarwo rwari rufite. Ruza kugera ahantu rureba inyuma rubona akanyamasyo ntako ruri kukabona, mbese ruravuga tuti: "Nagusize nakwenekeye, reka ndyame hano munsi y'igiti mbe niruhukiye." Ruraryama rurasinzira ruherayo rugera kure rwose ibitotsi byinshi kubera n'umunaniro rwari rufite. Akanyamasyo muri za mbaraga nke zako gafite kagenda buke buke, buke buke nk'uko imbaraga zako zingana. Kaza kugera aho urukwavu yisinziriye, karakomeza karigendera, kararuha ariko karihangana, karakomeza karucaho, karagenda kagera ku musozo w'irushanwa ariko ka mbere. Urukwavu aho rwakaryamye munsi y'igiti rukangukira hejuru ruti: "Ye baba, ye baba, akanyamasyo kansize." Rureba imbere rurakabura, rureba inyuma rurakabura, ruriruka rukoresha imbaraga zose ivumbi riratumuka ruriruka ruriruka rugira ngo rusige akanyamasyo, rugiye kugera aho amarushanwa ari busoreze rubona akanyamasyo karahicaye kararutegereje. Rukorwa n'ikimwaro kubera ko akanyamasyo karutsinze. Isomo rero twakura muri uyu mugani ni uko tudakwiye kugira uwo dushyira hasi twumva twakanenze kubw'imbaraga ze, kuko buri wese mu mbaraga ze hari icyo ashoboye.